Nibiki byose kuko nta mwanzi ngiri nangangwe ndaza kuntera mu masaha ya saa 8 muri ndarugamba tumusanze mu itongo rye naho z'inyubako yaratuye muwe n'umuryango we gusa kigaragarira amaso nta tafari riri hejuru yirindi kuko ngo ubuyobozi bwa imusenye hareba buvuga ko atuye mu manegeka nabaje bantunguye gutyo batisohora ibintu ndasohora bati kuko bari abadasohoye inkera gutabara niki mbona nta ruvugiro nta ki nta muntu n'abasirikare n'abapolisi ubwo nyine ndareba mu Rwanda suhura barahirika ubwo nyine nuko bansiga mu matongo gutyo barigendera ndongera ndundarunda amatafari nyine nuko nawe nyine urabibona uyu mugabo w'imyaka 26 aratuganirira ibyo yabize kugira ngo agere kuri iyi nyubako ndetse n'intimba gusenyerwa byamusigiye ku mutima bega nakoza kuka rya rugo ewana ubu n'ikimbabaza nafuraga namakariso ya mabuja kaza kanankurura amatwa kanjyana kwikamba nkapfurupfuru be nkajya kwahira nkagirane none dore ibyo navunikiye none reba ukuntu babigenze ni mu mato avuga ko amafaranga yahawe n'ubuyobozi yamufashije gukodesha ukwezi kumwe rukumbi nyuma buzu bwishyu ahitamo gucumbikisha umugore n'umwana we naho we nimbwa ye ubu bibanira mu itongo haho z'inyubako ye yarundarunza ibitafari agerekaho shitingi ubu niho yibera we nimbwa yise Kabudensia imufasha gucunga umutekano we icyarimwe n'ingurube z'ebyiri aya mahitamo ngo uyu mugabo yafashe nyuma yo kubona ko nta handi afite yakinga umusaya kuva ngo hano niho ntuye nyine urabona baransenye baraje baradusenyera amafaranga baduhaye nta nzu mbega nuko n'ukwezi kumwe kwavuyemo nuko nyine byarangiye byanze mboni igarukira hano mu matongo ubwo nyine nuko nisungiye mbwa yanjye kaninda amapusi n'ibiki byose kuko nta mwanzi ngiri nangangwe ndaza kuntera ubwo nyine mpangana n'imibu nyine ni supaneti yanjye ubwo nyine nimenye agahinda kanjye mbega mfite kubona ni ukubura haba yabuze aho yagomba kuba yajya ubu ntagira ababyeyi ntagira shinge ntagira rugero ni nkanjye mbese nanjye ubu ngubu bimanutse bigendekeye ko mvuka hano mugashyushya hakurya ya gihogwe biramutse bingendekeye nanjye natura mpariye kuko ningiri iwabo njye uri iwacu njyenyine uyu mugabo usanzwe afite umugore umwe n'umwana umwe mu byifuzo bye avuga ko yabonerwaho gutura kuko ubushobozi yari afite bwamaze kumushyiraho bitewe no gusengerwa akavuga ko ngo nk'umunyarwanda adakwiye kubaho nk'impunzi nyamara yarigeze kugira icumbi rye bwite mfite ni perezida Paul Kagame sibyo kuko ubu niwe utureberera aho tutareba ababyeyi nari mfite barapfuye nta nabo nzi none dore n'ubushobozi nari maze kugira nabwo reba uko byagenze icyifuzo cyanjye rwose mbayeho nk'impunzi kandi mu gihugu cyambyaye rwose mu tubwire umusaza mutuvuganire rwose nta hantu turi kuba wari ufite inzu yawe wabagamo leta ikazi kayisenya ubona ari abayobozi bakuyobora bakaza bakaguhirikira inzu ngo ujye kuba ku musozi nta hantu bakwerekeje ntaki ubyeyi rwose Paul Kagame rwose icyo namusaba ni uko yampa rwose nkabona akantu nabamo rwose urabona ko rwose imvura iguye yanyagira izuba ryo ntacyo rintwaye ariko imvura ni igihe cy'imvura ni cyiza rwose urabona ko zaba ari ibibazo nyine ntawe ubuyobozi bw'umurenge wa Jaba nabwo ntibwumva impamvu z'uyu muturage ahubwo bukavuga ko ibyo uyu muturage ari gukora ari ukwigomeka kandi bikaba bigize icyaha ndetse ubuyobozi bukavuga ko nta bufasha na bumwe ateze kongera guhabwa n'umurenge ahubwo ku isaha ashobora kubihanirwa kandi nta muvanyi kuri gakondo ye icyo dukora ni ukumuvana ahashyira ubuzima bwe mu kaga yamara kujyana atekanye akaza gukorerayo gakondo ye ariko atayubatsemo ni ukuvuga ngo icyemezo cyafashwe ntabwo ari mu murenge wa Jabana cyafashwe gusa ni icyemezo kireba abantu bose batuye ahashyira ubuzima bwabo mu kaka kuko twebwe duha agaciro ubuzima bw'umuntu kandi na nyir'ubwite ashobora gutinda kumva agaciro k'ubuzima bwe ariko tugomba kubimufasha mu nk'abayobozi be rero bibaye icyemezo akakigomekaho icyo ni icyaha kigihe rero ibyo twamufashaga by'ubuzima bwe dushobora kubivamo tukamuhana amakuru agera kuri Yongwe TV ahamya ko uretse uyu muturage wasenye wakabura aho yerekeza agahitamo kugaruka mu itongo rye ngo siwe gusa kuko hari n'abandi babayeho mu buzima nk'ubu ariko bagitinya kwigaragaza ni nako kandi ngo hari n'abandi baturage bakomeza kwinangira bakizirika kuri gakondo zabo kabone n'ubwo ngo bafite amikoro abemerera kwimukira ahandi ingingo mvikanisha imbaraga zikenewe mu kuzamura imyumvire y'abaturage bimurwa ku mpamvu zo kurengera ubuzima bwabo
ubwo nyine nuko nisungiye mbwa yanjye kaninda mapusi n'ibiki byose kuko nta mwanzi ngire nangangwe ndaza kuntera mu masaha ya saa 8 muri ndarugamba tumusanze mu itongo rye naho z'inyubako yaratuye muwe n'umuryango we gusa kigaragarira maso nta tafari riri hejuru yirindi kuko ngo ubuyobozi bwayi musenyeye hareba buvuga ko atuye mu manegeka nabaje bantunguye gutyo batisohora ibintu ndasohora bati kuko bari abadasohoye inkera gutabara niki mbona nta ruvugiro nta ki nta muntu n'abasirikare n'abapolisi ubwo nyine ndareba ndumirwa ndasuhura barahirika ubwo nyine nuko bansiga mu matongo gutyo barigendera ndongera ndundarunda amatafari nyine nuko nawe nyine urabibona uyu mugabo w'imyaka 26 aratuganirira ibyo